gusoza ikiganiro cyacu, reka ishyaka nyine ry'abaturage, iryo shyaka ry'abaturage rikora kuri ubwo buryo bwa bucece, ariko wenda nyine ukakuti ntabwo nakubita umuntu ingume kandi ari bubyuke akampitana ati twebwe dufite Uburundi buryo dukora. Ubu tugiye kurangiza ku kibazo gikomeye gikomeye cyerekeranye n'ibintu bibera mu Rwanda, abantu bareba ukuntu abantu nta butabera buhari, abantu bicwa, abantu basenyerwa, abantu babuzwa epfo na ruguru, bakavuga ati mu Rwanda hagomba impinduka. Ati izo mpinduka rero nta kundi, ati muri imyaka 26 abantu bose ari abari bari bya bisigisigi bya MRND, bya bisigisigi bya MDR, bya bisigisigi, ndetse noneho hazamo n'abandi bahoze muri FPR bajya mu ishyaka bashinze ryitwa RNC, bakayimbanyumwasa nyine naho bafatanyije nyuma y'uko bamurashe bakamuhusha, kandi ni Kigali yabikoze. Noneho ejo bundi rero haza na sosiyete sivili ikorera mu buhungiro, baravuga bati tugomba kwishyira hamwe tugahamagara amashyaka yose yose, hanyuma tugahamagara n'imiryango idaharanira inyungu, ni ukuvuga ya sosiyete sivile, ati tugahura tugakora inama tukiga ku kibazo kikomereye u Rwanda cy'impindura miyoborere n'impindura mitegekere. Barahamagara wowe wabo barakugezeho bakagutumira muri iyo nama cyangwa ntabwo bagutumiye? Uratekereza yuko batakuzi cyangwa financial ombudsman ureba
So, ni cyo navuga